reka tubahe ikaze inshuti bakunzi b'ijwi rya diaspora One Nation Radio. Mwiriwe neza, hanyuma jyewe ubasuhuza nitwa Simeon Muhumuza. Twinjiye mu kiganiro ukuri wacu cya none. Ni urubanza navuga ko rumaze iminsi ruri kuvugwa hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye. Urukiko rw'ikirenga mpanabyaha rwa rubanda mu gihugu cyo mu Bubiligi rukomeje kuburanisha urubanza ruregwamo Twahirwa Serafin ndetse na Pierre Basabose, aba bakurikiranyweho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi. Ni urubanza ruri kubera mu ngoro y'ubutabera i Buruseli mu Bubiligi imbere y'urukiko rw'ikirenga mpanabyaha rwa rubanda. Kuri uyu munsi wa none turaganira na Maître André Martin Karongozi, n'umwe mu bahagarariye kandi akanunganira abaregera indishyi. Turavugana rero mu gihugu cy'Ububiligi. Niba mudukurikiye neza, tubahaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none, Maître Karongozi. Ndabumva neza kandi murakoze kuba mwantumiye. Yego, natangira mubaza rero tudatinze, uru rubanza mwararukurikiranye kuva rutangiye kugeza n'aho rugeze ubu ngubu. Aho rugeze murabona ruri kugenda neza nk'uko mwabyifuzaga? Urubanza rurakomeza, turasa naho tugeze mu cya kabiri cyarwo, kuko rwatangiye ku itariki 4 z'ukwa 10 rukaba ruzarangira ku itariki 9 z'ukwa 12. Hagiye habaho ubukerererwe kuri gahunda urukiko rwari rwaduhaye, kubera ko nka Basabose afite ikibazo cy'uburwayi. Umunsi wa mbere yaraje, ariko mu minsi yakurikiye yasubiye mu bitaro. Aho rero hagombye gufatwa ibyemezo bireba ubwo burwayi n'uburyo turi bukomeze urubanza. Urukiko rwemeje ko dukomeza urubanza adahari, ahagarariwe na avoka we witwa Jean Flamme. Aho rero habayeho ubukerererwe gatoya, hanyuma gahunda nazo zindi hari ubwo zihinduka bitewe n'inzitizi zigenda zivuka, cyane cyane zizamuwe n'abahagarariye abaregwa. Ni ukuvuga nyine Jean Flamme uhagarariye Basabose na Vincent Lurquin uhagarariye Twahirwa. Ariko muri rusange igihe rwateganyije kurangira ndabona gihagije. Ubwo rero turizera yuko no mu minsi ikurikira, ko bari baduhaye ikiruhuko cy'izikonje za tusa, iki cyumweru kirangira ntabwo twari mu rubanza, niko byari biteganyijwe na mbere. Tuzasubirayo rero ejo kuwa mbere. Turizera ko rero urubanza ruzakomeza. Kumbaza ko urugendo uko tubyifuza, ntabwo ari twe tubyifuza nyine, duhagarariye abaregera indishyi, ariko uruhare runini ruba rufitwe n'urukiko nyirizina, kuko nirwo rufata ibyemezo. Ariko nanone mu burenganzira bw'abaregwa habaho amategeko menshi abarengera, ku buryo tugendera no ku buryo nabo ubwabo bitwaye. Nibyo nakubwiraga ko hariho rero hagiye habamo n'inzitizi, ariko biremewe niko bigenda. Turizera ko ruzarangira mu gihe cyateganyijwe. Yego, hanyuma Maître, mu magambo makeya, ubundi abo bagabo Twahirwa ndetse n'Abasabose, umuntu yavuga ko bari bantu ki mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi? Hanyuma natubwire bararegwa iki mu magambo avunaguye? Yenda twahera gato mbere ya jenoside, kuko uruhare baregwa bari barufite na mbere ya jenoside no mu kuyitegura. Ni uruhare, ariko singemeza, urukiko nirwo ruzabyemeza burundu. Uyu rero Serafin Twahirwa ni umuntu wavukiye muri komine Giciye, ku Gisenyi. Yavutse muri 57. Akaba rero bavuga yuko agirana n'amasano n'umuryango w'umufasha wahoze ari perezida Habyarimana, umufasha we nyine Agatha Kanziga. Bituma bavuga ko ari nacyo cyamuhaye n'ingufu, kandi atari umuntu urebye
uhambaye wagombaga kuba nyine afite ubashanza kugeraho mu gihe cya jenoside. Akaba rero yarakoreraga Minitarape nk'umushoferi n'umukanishi, ariko yigeze kugira agisida kera, bamuzana kumuvuza hano mu Bubiligi ku buryo afite proteze ku kaguru kamwe. Hanyuma mu gihe kibanziriza jenoside rero yari amaze gukomera cyane, yari atuye i Gikondo, akaba ari we wayoboraga MRND n'interahamwe cyane cyane muri ako gace. Nibo rero bayogoje, niko baregwa ko bayogoje nyine i Gikondo. Ubu ni Twahirwa. Basabose we ni umuntu wigeze kuba mu basirikare barindaga perezida, garde presidentielle, akaba we avuka mu Ruhengeri muri komine Nkumba, akaba yaravutse muri 47. Basabose rero avuye muri uwo mutwe w'abasirikare barindaga perezida, yabaye umushoferi wa Elisa Gatwa, niwe wari chef de cabinet kandi akaba na muramu wa Habyarimana chef wa cabinet wa perezida. Hanyuma nyuma aza kujya rero mu bucuruzi, azwi nk'umuntu mu ba mbere babaye bagize bureau de change, donc yacuruzaga amadovize. Hanyuma nyuma ariko yari afite n'amangazini akomeye nk'umugrosiste. Bavuga rero yuko bamurega yuko ari mu batanze intwererano ikomeye mu gushinga RTRM. Nyuma bakamurega nuko nyine mu bukire bwe yari amafaranga yakoresheje ashimira interahamwe, azishishikaza no muri jenoside. Uzi yuko muri jenoside babaga banywa, babaga bafite ibyo barya, babaga bafite mbese ibyo bashaka. Izo ntwererano rero bamurega ko yazitanze ku buryo bwo gutera inkunga interahamwe bicaga. Muri make rero abo bantu bararegwa ibyaha byo gukora jenoside, cyane cyane muri Kigali, i Gikondo, ariko no mu zindi quartier uragenda usanga yuko nk'inyamirambo mu Muhima interahamwe zo mu Gatenga naho Gikondo zahageze. Ariko urabyumva ibya jenoside ntabwo bihagararira kuri quartier imwe cyangwa ku gice kimwe cy'igihugu. Izo nkunga bagiye batanga, izo nterahamwe biragaragara ko zagiye zica n'ahandi, ariko ibyo ntabwo babarega igihugu cyose. Nizere ko nasubije ikibazo bambajije. Yego, urakoze cyane. Hanyuma ni impamvu ki rero izi manza zatangiye zitinze muri 2001 zikaba zitanahagije ugereranyije n'umubare w'abakekwa kujya muri jenoside babaho ngaho mu Bubiligi? Ikibazo bajije ni cyiza kuko imanza zatangiye nyine muri 2001, kandi numva ko jenoside yari imaze imyaka 7 ibaye. Ni ukuvuga hano mu Bubiligi ishyaka ryari rikomeye, amashyaka yari akomeye yari aba socio-chrétien, aba socialiste, aba kristu, haba mu bavuga igifaransa cyangwa mu bavuga igifurama. Jenoside iba hariho iyo guverinoma yari iyobowe na Jean-Luc Dehaene, wari uri muri iryo shyaka ry'abasosiyaliste b'abafurama. Urebye Ububiligi kuba bwabona ubwigenge mu 1830 kuko kera bwakoronijwe n'Abahorandi, n'abasosio-chrétien bayoboye igihugu. Izo guverinoma zayoboye igihugu igihe kirekire kugeza no mu 1994. Abo bantu rero nibo bagiye bakorana na leta zabaye mu Rwanda kuva ku bwa Kayibanda kugera ku bwa Habyarimana. Bakaba bamwe mu bayoboye jenoside bize hano, na Habyarimana yize hano.
bamwe bize muri Ecole Royale Militaire, barimo nyine harimo abasirikare bakomeye nk'uwahoze ari chef d'état major w'u Rwanda, Nsabimana. Rero ni ukuvuga bari bafitanye ubufatanye n'ubumwe kuva na kera na leta zabanjirije leta y'ubu ngubu. Noneho jenoside ibaye, uzi ko abakasike bleu belge bari mu Rwanda bishwemo 10, noneho guverinoma ya hano ya Jean-Luc Dehaene nyine ifata icyemezo cy'uko bataha, bikaba byaranorohereje abajenosideri gukora jenoside, kuko abakasike bleu belge buriya nibo bari bafite byibuze intwaro zikomeye muri minuar. Baje rero urumva n'icyemezo cyananenzwe n'ababiri ubwabo n'imiryango y'abakasike bleu, bavuga bati ntabwo batwicira abantu ngo noneho dutahe, kandi twari twaje n'ubundi kugira ngo tubungabunge amahoro, ntiyabaho igihe jenoside ibaye, ntabwo twagombaga gusiga u Rwanda. Ibyo biri no mu makosa nyine u Rwanda rurega umuryango w'abibumbye, Nations Unies. Ariko tugarutse ku Babirigi, izo guverinoma rero z'abasosiyo chrétien ntabwo zashakaga ko imanza ziba, nubwo hari juge d'instruction witwa Damien Vandemesh yatangiye rwose enquête kare, ariko akaburizwamo na guverinoma yari iriho icyo gihe itashaka imanza. Mu magambo make rero nihuse, imanza zashobotse hano mu Bubiligi kubera yuko iyo guverinoma yavuyeho y'abasosiyo chrétien, yavuyeho hajyaho y'aba libero flamand, nibo batumye urubanza rwa mbere ruba, noneho biranakomeza kugira ngo iveho. Nabyo ntabwo ari detail, ni ibintu bitunguranye, kuko habaye ikibazo cya dioxine, inkoko zino zirarwara, noneho guverinoma ya Jean-Luc Dehaene irabibwirwa n'aba expert, ariko bahitamo kutazica kugira ngo badahombya igihugu. Aho bimenyekaniye rero, guverinoma yagombye gusezera, izo demisiyone, hanyuma ariko hagiye hazamo n'ibindi bibazo by'ikibazo cyitwa Dutroux wishe abana, ubuzo kirimo umunyamahanga witwa Semira, bishe bamujyana iwabo ku ngufu muri Nigeria. Hariho itegeko ryemerera abapolisi gupfuka umunwa, baramupfuka umunwa ariko arapfa. Mbese hahuriranye ibibazo byinshi ku buryo iyo guverinoma yari imaze imyaka myinshi cyane yagombye kuvaho, isimburwa n'iy'abaflama yayobowe na Guy Verhofstadt. Ni nawe wagize ubutwari bwo kuza gusaba n'imbabazi mu Rwanda, ubundi abasosiyo chrétien ntabwo bari kuko. Muri make rero imanza zaratinze gutangira, ariko zitangira kuko abasosiyo chrétien flamand bavuye kuri guverinoma. Urumva ni concours de circonstance, ni nk'aho umuntu yavuga ati ntabwo ari ibintu byari biteganyijwe, ariko kuri twebwe byatumye imanza zishoboka. Yego, ibivugwa rero ko izi manza ziri ku rwego rw'ikirenga, ndetse nta rundi rukiko rusumba urwa Basabose na Twahirwa bari kuburaniramo, byaba ari ukuri maître? Hanyuma se niba ari n'ukuri, ibi bisobanuye iki? Ni ukuri, ibyo niko amategeko y'ubu ngubu yo mu Bubiligi ameze. Urukiko rwemereye kuburanisha izi manza ni urwa Cour d'assises, ni urubanza nyine rw'ikirenga mu byaha mpanabyaha, rukaba ari rwo rubanza rero ruburanisha ibi byaha bya jenoside, ruhereye no ku itegeko ryitwa loi de compétence universelle, kuvuga itegeko ritagira umupaka. Nicyo gisobanura yuko Ababiligi baburanisha abantu bakoze ibyaha, baregwa gukora ibyaha mu Rwanda. Rero hano mu Bubiligi nta rundi rukiko rw'ikirenga, nta rundi rukiko rusumbye urwo ngurwo,
ku buryo nta nubwo kujurira bibaho. Igishoboka gusa ni uko bashobora babonye yuko hari impamvu zifatika bashobora kujya mu rukiko rusesa imanza cour de cassation, ariko ibyo nabyo ntabwo upfa ujyayo ari uko werekana amategeko atubahirijwe, arimo nk'ayo ngayo yitwa droit de la défense, ni ukuvuga uburenganzira bw'uregwa busesuye. Ariko urumva ko nk'ubu ngubu bafite abavoka, gusobanura yuko batubahirije uburenganzira bwabo biragoye. Ariko nk'ubushize muri 2019 Jean-Luc Dehaene, Jean Flamme, avoka nyine wa Basabose, icyo gihe yaburaniraga neretse ajya no mu rukiko rusesa imanza, ariko ntabwo rwamukurikiye. yego. Hanyuma iyo rero murebye imiburanire ya Twahirwa, uyu mugabo ubona afite ubushake bwo kwemera icyaha, hanyuma ubwo uranatubwira ku miburanire ya Basabose. Twahirwa ntabwo ahakana n'ibintu umuntu abona atari akwiye guhakana, ariko ni uburenganzira bwe. Ni ukuvuga hari ubwo tumubaza tutese uyu muntu urimo kuvuga nk'abari interahamwe icyo gihe yayoboraga, uramuzi? Ntabwo muzi. Rero nta nubwo tukigora, biragaragara ko yafashe umurongo wo guhakana ibyo aregwa, ariko ni uburenganzira bwe. Uburenganzira bwe amategeko arabimwemerera, amategeko anamwemerera yuko, bivuze ngo amutegeka kubeshya, ariko ashobora no guceceka ntadusubize, ashobora no kubeshya. Mbese muri make ntabwo ntacyo arimo yemera, ntacyo atwemerera. Arimo aravuga ngo ibi ngo izi manza ni nk'izindi, ngo nyine ngo biba birimo politiki n'iki byose, ariko ntabwo bitangaje. Hari abahitamo kuburana gutyo, ariko tuzareba rero amaherezo. Ntabwo ari urubanza, ariko hari ibyo ndakubwira, hari ibigaragara umuntu ahakana, ariko ni uburenganzira. Basabose we nakubwiye yuko yaje mu rubanza rimwe, turizera ko yavuye mu bitaro, niko avoka we yatubwiye ko ashobora kuza muri iki cyumweru kigiye gutangira. Uwe rero muri makeya avuga ko gutanga imisanzu muri RTRM, yatanze umusanzu nk'uko umuntu wese yajya muri sosiyete runaka agatanga umusanzu, hanyuma wakakubwira yuko guhera ku itariki 7 z'ukwa kane atari n'i Kigali yari yagiye. Rero nawe urumva yuko atarimo atworohereza. Gusa hazamo ikibazo yenda cy'umuhagarariye, cy'uko we anavuga yuko habaye jenoside nke zose zigakorwa urebye na FPR. Ibyo ni ibindi, ariko uwo ni umuhagarariye, ariko we avuga yuko ngo atari mu Rwanda, atagumye i Kigali kuva ku itariki 7 yari yahavuye. Nabyo rero urumva ko bombi ntabwo tworohereza ngo tubwire yuko hari ibyo yemera cyangwa hari ibyo agaya. Gusa niko nakubwiraga, ni uburenganzira bwabo. Yego. Dusoza rero, ubutumwa bwawe ni ubuhe ku bakurikiranye urubanza, bakomeje no kurukurikirana, by'umwihariko noneho ku bagizweho ingaruka cyangwa se ku barokotse jenoside yakorewe Abatutsi bakagirwaho n'ingaruka n'ibyo aba bagabo bari gushinjwa cyangwa se baregwa muri izi manza zabo ziri kubera mu Bubiligi? Yewe ndabanza gushimira abarokotse bagira ubutwari bwo guhaguruka bakaza kuvuga ibyo babonye, kuko muri jenoside abazi ibyabaye cyane ni abicaga, kuko bari bafite uburenganzira bwo kujya aho bashaka no kwica. Abo ngabo rero amakuru baduhaye washatse,
ariko andi tuyahabwa n'abarokotse. Buriya hari abatazi agaciro k'ubuhamya bw'abarokotse, kuko iyo umuntu avuze ibyo yabonye cyangwa akavuga ibyo yumvise, atanga n'amazina y'aho yabyumvise, nta kindi gifite ingufu zirenze izo ngizo. Ariko tuzi neza yuko bibagora, kubera hari abakuye ubukomere bukomeye, hari abarwana n'ubuzima mu kubaho, hari se n'abagihungabanywa n'abaturanyi cyangwa se na bene wabo b'abaregwa. Ibyo rero bose ni ukubashishikariza gukomeza, kuko hari amakuru tudashobora kubona ukundi. Ikindi ariko, ku ruhande rw'abishwe n'abareberaga jenoside, naho harimo abemeye kuvuga ukuri. Nabyo ni ibintu byo gushima, kubera yuko umuntu ntawe udakora amakosa, ntawe udakora ibyaha, ariko ikibi burya ngo ni ukunangira. Abo rero nabo hari rwose n'abafunze baduha amakuru, hari se n'abarekuwe bafatana indege bakaza bagatanga amakuru. Abo bose, izo mpande zombi nizo dukuramo amakuru. Ikindi ariko, namwe nk'abanyamakuru n'abandi, baba abanyarwanda cyangwa abanyamahanga barebwa, twese turebwa n'iki cyaha, kubera ko ni icyaha cyibasiye inyokomuntu, icyaha cya jenoside. Niyo mpamvu buri wese uruhare yagira yarutanga, rurimo no kuba mwanakurikirana n'izi manza, kuko aya mateka ntabwo ari ay'aba bari muri urwo rukiko gusa, n'ay'isi yose. Rero ndagira ngo tuvuge ko twese dushyize hamwe, dusenye umugozi umwe, tugafatana mu mugongo, kugira ngo izi manza ibihugu byemeye kuzitegura, nabyo turabishimira. Nubwo bamwe bari bafite uruhare bari kuba barakoze neza iyo bashishikarira guhagarika jenoside kuko byashobokaga, ariko rero yarabaye. Ibihugu rero bitegura izi manza biradufasha, nabyo urumva ko biba byemeye yuko umusanzu bitatanze igihe jenoside yari guhagarikwa birimo birawutanga nyuma ya jenoside. Rero ikindi rero nsozerezaho ni uko urubanza urwo ari rwo rwose mu manza cyane mpanabyaha, izi manza ziba zigamije kwereka abantu yuko uzongera gukora atya azabihanirwa. Ni ukuvuga, izi manza ziratuma abantu birinda gukora jenoside, kuko zirashoboka, n'ahandi zirashoboka. Rero turimo turaharanira aho umuntu ari wese amahoro, uko abazadukurikira bazabaho neza ntibazire jenoside. Rero tugomba kubishyiramo ingufu buri wese uko ashoboye. Icyo nakubwira abakozi. Yego, urakoze cyane Maître Karongozi. Reka rero nshuti bakunzi b'ijwi rya Diaspora One Nation Radio, tubabwire ko ari aha dusoreje iki kiganiro cyacu. Twagarukaga kuri uru rubanza ruri kubera i Buruseli mu Bubiligi, ruregwamo Twahirwa Seraphine ndetse na Pierre Basabose, abo bakurikiranyweho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi. Twari kumwe na Maître André Martin Karongozi nk'umutumirwa wacu, badufashaga kutubwira byinshi kuri uru rubanza. Akaba ari umwe mu bahagarariye kandi akunganira abaregera indishyi. Murakoze cyane Maître kwitabira ubutumire bwacu. Namwe murakoze. Icyumweru cyiza. Icyumweru cyiza no kuri mwebwe nshuti rero bakunzi, naho ubutaha ngiye rero bategura iki kiganiro anakiyobora, nitwa Simeon Muhumuza. Mugire ibihe byiza.